mama ni bambone ya toraka ingiriza mama ni bambone ongera umubwanga imana igukingiriza utarasabara hutuye mubwanga imana igukingiriza utarasabara hutuye imana dufitiye kado izabantu bataduhaye imana dufitiye gifuti je kwanza mundeke na naje amenduva nishimye apu kwa mara imana mashi patrimoni mosi yarafite babari mure giputa amashale kibindushe none yakubise kuru Hallelujah. Abanezere imana hallelujah. Abaje gushaka imana hallelujah. Abakunda imana hallelujah. Twongera tuyikomera amashaba byawe bahimara imbundu. Kuko imana yarakoze. Tugiye kuririmba indirimbo ivuga ngo nyingiriza mana nibambone. Ngo ngwiki? Imana idukingiriza cyangwa twihorere mbwirira umuntu muri kongo imana igukingiriza utari waseba mumbwirira di onyana mubwanga imana igukingiriza utari waseba nkiriramo papa kiriramo nkiriramo abana dukomara imana mashinunga komara imana mashinunga abantu batakubona mu nikimani kubitsemo icy'abantu bataguteze mu nikimani kubitsemo umusozi w'igisuzuguri ruzawuvaho naguzaho ruriciro ry'imigani icy'abantu batakubona mu nikimani kubitsemo icy'abantu bataguteze mu nikimani kubitsemo umusozi w'igisuzuguri ruzawuvaho naguzaho ruriciro ry'imigani ingiriza mana nibambone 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 Ababisha bati komara mashi Abisi bafite amaso ariko nibabona Abisi bafite amatwi ariko nibumva Mana mfashije wanyingiriza nibambone Mana mfashije wanyingiriza nibambone Komera imana mashi Abisi bafite amaso ariko nibabona Abisi bafite amatwi ariko nibumva Mana mfashije wanyingiriza nibambone Mana mfashije wanyingiriza nibambone Komera Mana nibambone ingiriza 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 mana nibambone Wanyingiriza nibambone Mana mfashije wanyingiriza nibambone Shirama yandi mashirumba Umusozi w'igisuzuguri ruzawuvaho Nakuzaho
ururiciro kimigani manu bashije wanyinjiriza mbone manu bashije wanyinjiriza nibambone twose turimane ningiriza mana nibambone ningiriza mana nibambone ningiriza mana nibambone nkundira unyumve neza umusozi w'igisuzuguri ruzawuvaho buretse wumve umusozi w'igisuzuguri ruzawuvaho nabwo uzahora uriciro ry'imigani nyingiriza mana ntibambone nyingiriza mana ntibambone rekera ako karabaye tangariza abantu batatu ubabwira ngo ntabwo uzahora uriciro ry'imigani bwira batatu n'abadukurikiranye bari kureba sekazuba nibahumure ntibazahora ari iciro ry'imigani iminsi yakwizingiraho ariko imana ikagukingiriza imana ikagira gutabaroko ongera umubwanga imana igukingiriza utarasabara aho utuye mubwiraga imana igukingiriza utarasabara aho utuye imana igukingiriza mu izina rya yesu komara imana amashabye abayima imana yagukingirije imana irabyubitse imana irabyubitse mushumba hari akaririmbo nanze kuririmba utari wazi iyi narimba yose sinyiririmba utarazi reka nshyiremo agatenge ntabwo mureba mwajye mugira iyereko tu ubure amafaranga ubure n'amashyi komara imana amashyi muyobo kwanza ngewe misena niyongeza ndaririmba ebyiri mbabarira komara imana amashyi ajya abayimera impundu yego rata muhungu wa tugiye kuririmba ya ndirimbo ivuga ngo imana idufitiye kado iz'abantu bataduhaye imana idufitiye gifuti uyu munsi ndagira ngo nyisubiremo na mushumba refuri ayifate ngiye kumuha mikorofone uyu munsi turaririmbana imana idufitiye kado iz'abantu bataduhaye imana idufitiye gifuti ariko wakomeye
twagiye imani dufitiye kado izabantu bataduhaye imani dufitiye gifuti Niwario yagutumye ihanganire ibikugerageza byose numara kwemerwa izaguhanagura amarira Niwario yagutumye ihanganire ibikugerageza byose numara kwemerwa izaguhanagura amarira Imani dufitiye kado izabantu bataduhaye Imani dufitiye gifuti Imani dufitiye kado izabantu bataduhaye Imani dufitiye gifuti Zagwa mugihombo imani dufitiye gifuti satana kwangana cyafite nibyo afite nibirama abakwanga bazagwa mugihombo imani dufitiye gifuti imani dufitiye kado izabantu bataduhaye imani Imani dufitiye kado izabantu bataduhaye Imani dufitiye gifuti Iwacu niyo badapfa kandi namarira bayo Nisi nabgari iwacu Iwacu niyo badapfa kandi namarira bayo Imana we Imani dufitiye kado izabantu bataduhaye Imani dufitiye Imani dufitiye kado izabantu bataduhaye Imani dufitiye gifuti Ayo mashari Imani dufitiye kado izabantu bataduhaye Imani dufitiye gifuti Abaje gusenga haleluya Ongera umumbwire ngo ntaga Imana yagusezera amara masa Ongera umumbwire Abantu bagukuzaho ariko Imana ntiyagukuzaho Abantu Imani dufitiye gifu Subira mano bamusho Imani dufitiye kado izabantu bataduha Imani dufitiye gifuti Subira mari mwanumve Imani dufitiye kado izabantu bataduhaye Imani dufitiye gifuti Dusuramo twese Imani dufitiye kado izabantu bataduhaye Imani dufitiye gifuti Wayikomeye amashaho by'abakayimera Imundo Imani dufitiye kado
mushaka ko nyibabwira ndashimira imana ko naje kuririmba hano iyo nake ntago mborara ndataha nkarya kandi ari impamvu mba mbivuze ari abantu bagiye badukuzaho ako ndashimira Sekazuba na chano yiwe yitwa Sekazu abantu mukore subscribe nukuri twaje tujya kuririmba ahantu abantu bakajya badukuzaho no kubona itike akaba ari danje ndashimira Imana yuko Sekazuba akora muye akanyohereza ngo ngateguze muhungu wa nanataha akanyongera yandi wakomaye Imana mashasha murakoze icyatumye nkonino ndirimbo nari maze icyumweru ntajya hanyuma mura n'umuntu w'Imana numva kugenda byanze kubera intege nkeya ndamubwira ngo wangire yimuhe ukangirira n'imbabazi ukama amafaranga yo kurya buretse papa buretse gucuranga hanyuma maze kumubwira ikibazo afite nawe ati maze icyumweru ntajya arambwira amafaranga yo gupfa ubusa afite ngo aho kuyaguha nayashyira indaya hanyuma inzara irakomeza irangi nisubirira mu ishyamba ishiru ahitwa ku gisozi abagikigali barahaze nimwe nabaga amaze amezi atandatu hanyuma Imana irambwira ati ngaho ririmba utitaye ku ntambara n'ibigeragezo ufite niko kuririmba ino ndirimbo ngo Imana idufitiye kado izabantu bataduhaye Imana idufitiye gifuti abantu Imana ifitiye gifuti haleluya ndagira ngo uno munsi wa none Imana ikumara gift mu izina rya Yesu Satani yanjye ndatabyemera icyura mu izina rya Yesu kandi Imana igutabarira aho wasebeye mbwira umuntu muri kumwe Imana igutabara aho wasebeye mubwira ati mubwira Imana igutabara aho nziza gutabata muroko aho wasebeye ndashimira Imana ko yatabaye Kazuba kiri mu karere ka Burera ndanabivuze ni hahandi ndashimira Imana hamwe yasabaye hamwe bamusohoye bunzu hamwe yabuze icyo kurya hamwe yagendaga nta nkweto hamwe yagendaga nta pantaro ubu ntiyaparitse imodoka ntibahindurimye wakomaye Imana amashyi hamwe byari byaranze niho byemereye niba hari ikintu Imana yakubwiye kijyanye n'umugisha Imana iguhera umugisha aho wasebeye Imana imara kubwiye urubyaro iri guhera aho waruburiye Imana imara kubwiye urushako iri guhera aho bagucuraguje abanyumva neza tora haleluya shyiramo amahoro shyiramo tubwire Imana Imana igira gutabara uretse gato uretse kwa nawe umva Imana ibyubike cyangwa ibikurekere ibyakubujije amahoro Imana igira gute ibituma udashaka Imana igira gute ibigutera ibihombo Imana igira gute ibyubike ibiguteza uruzarara Imana igira gute ibyubike ibiguteza uburwayi Imana igira gute abarokore ibyubike ibituma utabona urubyaro Imana igira gute ibyubike abantu bize ibyo ngibyo tanga abantu zamure haleluya haleluya shyira amahoro
yego sha yego ra Mordekai kumarembo bamukati urwo gupfa Imana inyuranya amaboko imutambagiza umurwa abari bamuhaye induru uwo munsi bamuha impundu Imana yabyubitse na utaguha mwaramutse Mordekai kumarembo bamukati urwo gupfa Imana inyuranya amaboko imutambagiza umurwa abari bamuhaye induru uwo munsi bamuha impundu Imana yabyubitse na utaguha mwaramutse Imana irabyubitse Imana irabyubitse itaguteje amarira Imana irabyubitse Itaguteje ubugumba Imana irabyubitse Itaguteje ubupfubyi Imana irabyubitse Ibyakwiciye ubukwe Imana irabyubitse Ibyagusenyeye urugo Imana irabyubitse Imana irabyubitse Imana irabyubitse Imana ikakubona mu mugabo Kuko Imana na munyangirigira Kuko Imana irazirikana Icyo nkundira Imana Itandukanye n'abantu Abantu bakubonaho umugayo Imana ikakubona mu mugabo Kuko Imana na munyangirigira Kuko Imana irazirikana Imana irabyubitse Imana irabyubitse Itaguteje amarira Imana irabyubitse Itaguteje ubugumba Imana irabyubitse Itaguteje ubupfubyi Imana irabyubitse Itaguteje ubukwe Imana irabyubitse Itagusenyeye urugo Imana irabyubitse Imana irabyubitse Yageze mu bukwe bw'ikana Ako kanya arabyubika Ahindura amazi divayi Ageze kwa Mariya na Marita Ako kanya arabyubika Lazaro aba arazutse Nawe araje abyubike Yageze mu bukwe bw'ikana Ako kanya arabyubika Ahindura amazi divayi Ageze kwa Mariya na Marita Ako kanya arabyubika Lazaro aba arazutse Nawe araje abyubike Imana irabyubitse Imana irabyubitse Itaguteje amarira Imana irabyubitse
guteje ubugumba imana irakubitse ibyo guteje ubupfubyi imana irakubitse ibyo kwiciye ubukwe imana irakubitse ibyo gusenye urugo imana irakubitse imana irakubitse Imani, ibiguteza ibihombo imana igira gute tanga abantu uzamure haleluya yego ratasha ndagira ngo uramuhungu uri kuri piano agabanye ibintu byo gufashwa nta mucuranze ubundi ufashwa ngo ahumirize acuranga akanafashwa ariko ubundi abareba ntago ajya ahumiriza imana igira gute baroko shiramo kaga sabeni kamwe kagera ku ijana na mirongo itatu maho ngaho hanyuma tubwire imana igira guterata ibiti kamera mu izina rya yesu ndagira ngo uyu munsi sibyo mushu ndagira ngo twigaragambye imbere y'imana abadayimoni niba turi badutiye mu izina ryande rya yesu urahari cyangwa watashye muradutiza amashyi sibyo rata muradutiza ikirata njye na karo kandi ndashaka ko tubyina ngwino ni twebwe babiri mwebwe mudutize amashyi cyo kora na mushumba ndamuha poromosiyo aze ngwino mushu ngwino aya ndashaka weho umushu ngwino ndakubaha ndanagukunda ariko ngwino wakomeye imana ingoma wayibonye cyangwa wayibuze Thank you.
yatashye abantu bagihari tugire gutye abagihari buretse kanze mwebwe mushaka kuba mwibaza impamvu nkunda kubyina reka nze nkavuge ntanga umwanya njye narambagije abakobwa 19 bose barambenga kubera ubukene 19 bose barambenga nararaga ku matafari nta matera ngira ntagiraho kurara niyorosa ibikarito umukobwa wese mbwiye ngo ndamukunda ndashaka azambera umugore akambwira ngo nkwitegereje mbona utera umwaku sinakwemera ubu murabona ndeba nk'umuntu utera umwaku yenda kananga urugero kuri uyu ariko ntabwo ari we batagira ngo niwe nkaza nkamubwira ati yenda nakwikundiye ndashaka kuzambera umugore sankwaguruka ma hanyuma akanyipima akabanza akareba akatagira gutya tu n'ukuntu kareshya sinakwemera ndashimira imana itarobanura ku butoni ahubwo imana iratonesha umukobwa wa 20 ndamubwira ngo nkugiriye umugisha niwite ku by'abandi bambengeye ukaramukunyemeye imana yazaduha umugisha hanyuma arambwira ngo se ushaka ko nkwemera mu buhe buryo ndamubwira ati ngenda ashaka kuzambera umugore biriya mwirirwa mujyamo ngo sheri na shusho muba muhaze muba mufite umwanya njyewe twarahuye ndamubwira ngo ndashaka kuzambera umugore mwebwe ngo sheri ngo warambutse gute ngo sheri ngo wiriwe gute ufite umwanya ufite umwanya hanyuma umukobwa wa mama ndabimubwira arabyemera agira ngo ni umusirimu nk'uko babivuze kuko naturitse Kigali hanyuma umutima wintegeka kumubwiza ukuri mbwirira umuntu muri kumwe ngo ujye ubwiza uwawe ukuri mumbwirire di kamarama ufite shari cyangwa ufite madamu ujye umubwiza ukuri abadukurikije kuri cano ya sekazuba ngo harya bindi ni bike forum na kameramani ngo afite madamu ajya mubwiza ukuri kandi nawe dukurikiranye bwiza sheri wawe ukuri darakono ndeba babarira nivugiraga bari arata dukomara imana amashe noneho mutumaho araza mubwira ngo kagira inkuru yewe ngiye kwanza mundeke na naryame ndumva nishimye apu kwamara imana amashe ibindi ndabivuga ngiyamye ni hahandi naza naba nararaye ku matafari asumbana kuryama kuri sima bikananira mbabarira no urabona hano hararinganiye gihorera ngo agiye kureba sheri w'i Kigali mubwire ngo sheri w'i Kigali ariko mana noneho muhakari b'umunzu noneho mwicaza ku matafari ubwo amatafari yari yo ntebe amatafari ya gari bwo buriri hanyuma ahita mbaza ngo none se she uba hangaha none se ko abantu bazi kubaza ibyo bareba yabonaga mwicaje hehe ku matafari noneho ahita yifata gutya ngo ariko mana ngo gukira umugome ko ngo ubuze arara hano ku matafari kandi akuririmbira igi byamara kuyararaho kandi naririmba yehe byihorere hanyuma madamu atashe anyohereza 20,000 byo kugura matera naryamye kuri matera nyigure n'umugore naryamye kuri matera bwa mbere nayiguriwe n'umugore ntunze abagore n'abana beza kamarama no kujya mu isoko angurira inkweto abagore bamenye inkweto abagabo babo bambara yewe disi kashaje sagize undi ngurira kandi koko nacyo dukabara imana yaha noneho rero
tugiye gusabira mu Jawa Yezu Valentina umugisha tumusabira cyangwa tumwihorera umugore wanguriye matera kangurira n'inkweto urumva adakwiye umugisha ikirenza kuri ibyo by'akambyarira n'umwana witwa Ishimwe Valentina muri korona njye namutungishije ibishake mu gihe abandi baryaga ibiryo ubwo ni ubundi buhamya uzi umugore utwita gutungwa n'ibishake byari danje kandi kera ahangaha none Imana ibyubike cyangwa ibikurekere Imana igira gute baroko ibituma utubaka nk'abandi bari igira gute ibikubuza amahoro Imana igira gute rata ibyagushariri Imana igira gute tanga abantu uzamura haleluya njyewe ntago mvanga mushumba atansaba uyu mugisha ndaguma hano ngo nusengere mbone kujya kwicara mwaze mutunga ibiganza hano kandi mushyiramo n'amafaranga n'amadolari urukumva n'amayero n'amapawundi reka tunga ibiganza hano mbere ya byose turagushimye kandi dusabiye umugore wa mwizerwa umugisha uyu mugore watumye umukozi wawe arara kuri matera tumwatuyeho umugisha tumwatuyeho kuzabyara hungu na kobwa tumwatuyeho kuzatunga amafaranga atandukanye kuko niwe watumye mwizerwa ava ku matafari niwe mbereyeho mwatuyeho umugisha mwatuyeho gukomera ngaho rero umugaragu wawe nawe tumwatuyeho umugisha tumusabiye amafaranga tumusabiye amadolari tumusabiye amayero tumusabiye amapawunde tumusabiye amoko yose amafaranga ahenze ku isi reka mugereho kandi uhereye aka kanya ndareme inyubako inyubako iteye ubwoba ku buzima bwe ndareme inyubako ndareme inzu inzu iteye ubwoba inzu igomba kuvugisha abantu bakamenya ko yakubyiniye bakamenya ko yakuririmbiye bakamenya ko ari umukozi wawe ndareme kugenda mu modoka ndamuremera imodoka mu izina rya Yesu Kristo wa Nazareti waravuze ngo ibyo mu isi no mu ijuru byose ni ibyawe kandi ijambo ryabo ryarambwiye mu migani 22:4 umurongo wa kane uravuga ngo wicisha bugufi akubaha uwiteka ingororano ye n'ubukire n'icyubahiro n'ubugingo ndatura icyubahiro kuri we ndatura ubukire ndatura ubugingo kuri we reka ibyo byose bikorere muri we reka aje mu kirere ikirere cyo kwitwa umuntu ukomeye wakomejwe n'Imana ndatura kuva mu kositima akajya mu yindi ndatura kuva mu nkweta akajya mu yindi ndatura amahoro adasanzwe ndatura ibyo kurya iwe mu rugo ibyo yariye saa sita ntabirye nijoro repotika ya vosanse izo mbaraga ndazatura reka imigisha tugukomeye amashi imigisha y'amoko yose icy'iburyo n'ibumoso uhereye aka kanya akiva mu aka karere ka Burera akiva mu uyu murenge wa Rugarama akiva no kuri Yakini ahure n'iyo migisha ahure nayo amasoko afunguke urakoze Yesu uzamurinda indwara no kurwaragurika kandi reka umuremere ibindi bihangano bisize amavuta reka ushire albumu ya video ku mugaragaro abantu bataha ubukwe bwa albumu y'umugaragu wawe ndayatura aka kanya ndayirema mu izina rya Yesu waravuze ngo icyo tuzatura uzakiduha uratubwira mu ijambo ryawe muri Yohana 15:7 ngo nituba muri amagambo yakaba muri twe tugusaba icyo dushaka cyose uzakiduha natuye rubumu ya video rubumu yihuse vuba mu izina rya Yesu Kristo urakoze ko mwizerwa umuhaye umugisha kandi iteraniro natwe duhaye umugisha mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti amen Imana yabimye urufunguzo
inyuma hari faraho iyo baza kurubona tubatwari bagiranye warushye kuruhuka biragoye ubwo twari ku nyanja abo twitaga inshuti aribo banze igica hirya nayo nari imisazi inyuma hari faraho iyo baza kurubona tubatwari bagiranye imana yabimye urufunguzo ubuzima bwacu iyo baza kurubona tubatwari bagiranye imana yabimye urufunguzo ubuzima bwacu iyo baza kurubona tubatwari bagiranye kurubona tubatwari bagiranye iracyakomeje kutwimana urufunguzo rwahejo hazaza iyo baza kurubona tubatwari bagiranye iracyakomeje kutwimana imana yabimye urufunguzo ubuzima bwacu imana yabimye urufunguzo ubuzima bwacu iyo baza kurubona tubatwari bagiranye imana yabimye urufunguzo ubuzima bwacu iyo baza kurubona tubatwari bagiranye ndashaka abantu bibutse ko imana abimanye bayikomera amashyi bajye bayimera imuntu ibikubuza urubyaro imana ibitsikamire cyangwa ibikurakire ibituma udatera imbere nk'abandi imana igira gute abarokore noneho ubu tugiye guhanura mu mbaraga zo kwizera sibyo baroko ba basore bafite imbaraga ubwo baze hano ubwo ino ngoma tujye kwigereranya n'ibigeragezo twebwe dufite ubwo mvuze nabi ninjye mvuga ngo imana ibitsikamire murajya mutsindagira hasi kandi uko mutsindagira imana itsindagira ibyanyu kudayikomeye amashyi inge ntuyirebe nk'ingoma uyireba nk'ibigeragezo bikugoye imana igira guterata kudashyiramo muhu ishyiramo cyondaho shyiramo amashyirube wowe ugize ngo iki imana igira gute ibitsikamire wowe yongera igira ite ibitsikamire ngo ibitu
bibuza kugenda ibitangira abagenzi ko naho utuye no mu rubyaro no mu kazi ukora ngo Imana igire gute yewe mana we mana ishobora byose Faraho aramubwiye Faraho yanga kumva Mana uramusheshenga mugeze ku nyanja Mana uramuhana koresha itegeko ndetse n'urutoki natuduhanire ibihora bitugenza yewe mana we Mana ishobora byose Faraho aramubwiye Faraho yanga kumva Mana uramusheshenga mugeze ku nyanja Mana uramuhana koresha itegeko ndetse n'urutoki natuduhanire ibihora bitugenza Oye ugize ngo iki Imana igira gute Oyongera igira ite ngo ibitubuza kugenda ibitangira abagenzi ko naho utuye no mu rubyaro no mu kazi ukora ngo Imana igire gute Amashi Nabayituye baratugenza kandi ijuru ryawe rirera nabaza rijyamo barera mana we isuga iradukurura nabayituye baratugenza kandi ijuru ryawe rirera nabaza rijyamo barera mana we Oye ugize ngo iki Imana igira gute Oyongera igira ite ngo ibitubuza kugenda ibitangira abagenzi ko naho utuye no mu rubyaro no mu kazi ukora ngo Imana igire gute Amaraso ya Yesu yabikoze we Amaraso ya Yesu yabikoze we Amaraso ya Yesu yabikoze Shiramo hanyuma nirwaneho
Imana igira ite nkiriramo Shinda ya mashinunde Nakita shiremo muziki numve Patungoni nware kibindusha Patungoni mosi yarafite Babari mure giputa Ingoni yakubise kurutare Patungoni nware kibindusha Wabanye na Yosefu muri gereza Wabanye na Monse mure giputa Ibyari kutwica byari bihari Ibyari bitwasamiye bitugose Waturinze mana gukorwa n'isoni Waturinze mana gukorwa n'isoni Ayandi mashuwe Wabanye na Yosefu muri gereza Wabanye na Monse muri Egiputa Ibyari kutwica byari bihari Ibyari bitwasamiye bitugose Waturinze mana gukorwa n'isoni Waturinze mana gukorwa n'isoni Patungoni nware kibindusha Patungoni mosi yarafite Babari mure giputa Ingoni yakubise kurutare Patungoni nware kibindusha Yabanye natwe muri Egiputa Ingabo za Farawo zituri inyuma Ikaturinda gukorwa n'isoni Na biriya baduteka ntibizadufata Kuko Imana idukunda tuzabisimbuka Yabanye natwe muri Egiputa Ingabo za Farawo zituri inyuma Ikaturinda gukorwa n'isoni Na biriya baduteka ntibizadufata Kuko Imana idukunda tuzabisimbuka Patungoni nware kibindusha Patungoni mosi yarafite Babari mure giputa Ingoni yakubise kurutare Patungoni nware kibindusha Uwazo n'amashina yakome Imana igira impuhwe